Litiro zisaga ibihumbi bibiri magana atanu nizo zafatiwe muri uru ruganda rwubatswe mu baturage rwagati mu mudugudu w'uburiza mu kagari ka Kabuye mu murenge wa Jabana, ahari uruganda rwa Nkurunziza Jofre wamaze gutabwa muri yombi n'inzego z'umutekano. Nyir'uruganda arimo arakurikiranwa n'inzego z'ubutabera kuva ubwo twamenyaga aya makuru. Izi nzoga zahawe amazina atandukanye aho zipakirwa mu macupa ya plastike afite ibirango bifite amazina nk'agasusurutso, kuguka, ginger drink ndetse izindi zikaba ziri mu macupa adafite bino birango. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Jabana Bwana Shema Jonas kuri mikoro za BTM TV ashimangira ko baje guhamagarwa n'abaturage bababwira ko ngo babangamiwe n'ikibazo cy'umunuko uturuka muri uru ruganda, bahagera bagasanga hengerwa zino nzoga ariko agashimangira ko ari uburozi baha abaturage ngo kuko harimo ikinyabutabire kigizwe n'uburozi bushobora kugira ingaruka ku buzima bwa muntu. Mu makuru rero twahawe n'abaturage twabatumenyesheje muri umugoroba washize, umugoroba ubanziriza uyu munsi, yuko muri urugo rwa Jofre hari uruganda kandi harimo umwuka ubangamiye abaturage bahakikije. Bidutera rero kuza gukora ubugenzuzi ndetse muri ubwo bugenzuzi hanajemo n'ikigo cy'igihugu gishinzwe imiti n'ibiribwa FDA nk'inzobere kugira ngo badufashe mu busesenguzi bw'ibikorerwa muri runo ruganda. Icyagaragaye cyo nuko ibikoresho bigize bino binyobwa zino nzoga zikorerwa ahangaha ni ibikoresho birimo icyo bita ni ikinyabutabire cyitwa metanol. Metanol rero akaba twavuga ko ari uburozi bufite ingaruka ku buzima bw'umuntu wakoresheje ibyo biyobyabwenge cyangwa se izo nzoga z'inkorano. Twebwe nk'ubuyobozi bw'umurenge icyo dukoze ni ukubyamagana mu baturage kugira ngo no kubimenyesha abaturage ko uru ruganda rutemewe nta nubwo ari mu gice cy'inganda. Ibyo binyobwa izo nzoga z'inkorano zirimo metanol ntizemewe, bakwiriye kubimenya kuba amaze kubikora rimwe kabiri. Niyo mpamvu ubona turi kumwe n'inzego zose, ubu ngubu turi kumwe n'urwego rw'igihugu rushinzwe ibiribwa n'ibinyobwa FDA, turi kumwe na polisi y'igihugu, turi kumwe na RIB. Izo nzego zifite akazi zishinzwe muri iki kibazo. Aha kandi avuga ko uruganda ngatari bwo bwa mbere rwihanangirijwe, ngikindi bakaba banafite aho bagabye amashami mu bice bitandukanye ku buryo bishobora kuzica abatari bake. Ntabwo ari ubwa mbere ahangaha, mu mezi abiri ashize nanone bahafatiye litiro z'ibi binyobwa bitemewe ibihumbi 11,000 bijya kumenwa mu kimoteri Induba, n'ibingibi bigiye kumenwa no kuri nyir'ubwite aba ari igihombo, ariko igihombo gikomeye cyane n'ubuzima bw'abaturage babikoresha. Twanamenye yuko ibikorwa bye yabyaguriye n'ahandi muri uyu mujyi wa Kigali. Baratubwira yuko hari ibyo imeze nk'ibi mu murenge wa Jali, imeze nk'ibi ngibi abicururiza muri Nyabugogo, ubwo ni mu gice cya Kimisagara. Abo bose baba bakwiriye kugira amakenga bakajya bareba ibirango bisanzwe biranga ibinyobwa byemewe n'ikigo cya FDA n'izindi nzego zikorana na leta zishinzwe ubuziranenge ku binyobwa n'ibiribwa abaturage bakoresha. Umugore wa Nkurunziza Jofre yirinze kugira icyo atangariza itangazamakuru ku bijyanye n'izi nzoga ze zimenwe. Ibyo atumye tugana mu mabotike aturiye aho uru ruganda ruherereye, mu ijwi ryabo bavuga ko bari baramaze gusobanukirwa ko ari uburozi bucuruzwa muri ubu buryo bakabyirinda. Nigeze kubicuruzaho ariko baza kutubwira ko atari byiza, atari ngombwa, turabireka. Naje kubireka amaze nk'amezi atatu ntabicuruza. Nge nanubwo nzi ko ari uruganda, naje kumenya ko bacuruza kambuca njya kurangurayo nanjye. Nyuma nyine nge naje kubireka kuko naje kubona harimo iserere, naje kubona rwaserera nge ndabireka. Twize kubona haje abayobozi nyine b'inzego z'umutekano, tubona nyine harimo rwaserera nge nahise mbireka.
kugira ngo hatazagira umuntu z'akazinsanga na ugasanga wenda nange bingize ingaruka. Abaturage bavuga ko nabo bamaze gusobanukirwa inzoga zitujuje ubuziranenge ngo mu bushishozi bwabo ari nacyo baheraho bagira inama Geoffrey wihanangirijwe inshuro zirenga imwe ndetse ngo akanacibwa amande ariko ibi ngakaba yarabigize umuco. Ubundi isa isa niyo tuba dushaka y'ubuziranenge butariho isa ntabwo buba bwuzuye. Ikigaragara ko zino nganda zemewe umuntu w'umugabo nimba ejo bundi baraje bakamumenera ibintu birengeje miliyoni icumi akaba yongeye akabisubiramo kandi koko izo nzoga ze akaba yongeye akagaruka akabisubiramo akaba bongeye kugaruka kumutezaho icyo ni igihombo. Umwana wamugenera yaca mu nzira zemewe agakora ibyemewe n'amategeko nace mu nzira zemewe n'amategeko akora ibintu bigendanye na leta bitanatwica akujya wajya duha ibyo bintu bidutera diyabete uhora unywa ukumva biratose n'ibitobe nace mu nzira zemewe niyo nama namugira. Ubwo twavaga muri uyu mudugudu hari hakirindiriwe urwego rw'ubugenzacyaha RIB kugira ngo zino nzoga zimenwe imbere y'abaturage nk'uko byatangajwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Jabana. Ubuyobozi bw'umurenge bwaboneyeho gusaba abaturage kuba amaso, gutanga amakuru ku gihe kuhakorerwa ibikorwa nk'ibi no kugira inama abashoramari bifuza gukora inganda ko bakagombye kunyura mu nzira zemewe n'amategeko bakiteza imbere yababo, imiryango yabo ndetse n'igihugu muri rusange. BTN TV mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valens Papi. Ni kuri wa gatanu nibwo ikigo gisanzwe gicuruza ibikoresho by'imirasire y'izuba mu Rwanda Engine na Jacques Rwanda kizwi nka Mysol cyamurikiye abanyarwanda ndetse n'abaturarwanda ibikoresho bye bitandukanye byiganjemo ibyuma bishyushya amazi ndetse n'amatara nk'uko bisobanurwa n'ushinzwe ubucuruzi ndetse n'imamaza bikorwa muri iki kigo Butoya Blaze. Uyu munsi rero twahuriye hano kugira ngo tugaragarize abakiriya bacu ndetse n'abashyashya ko twabazaniye ibindi bikoresho bishyashya bitandukanye bibe twari dufite. Mu by'ukuri abantu bari bamenyereye ko ibikoresho bikoresha imirasire y'izuba ari ibikoresho byo mu giturage cyangwa ahantu hatari umuriro, ariko n'abanyakigali cyangwa abantu bo mu migi twabatekerejeho, ndetse usibye ko no mu giturage naho byakoreshwa n'ubundi, ariko ni uburyo bwo kongera lisite y'ibicuruzwa byacu kugira ngo bigere kuri bose. Ariho nk'uko mwabibonye hariya cyangwa mubibona hari inyuma, twabazaniye ibyuma bishyushya amazi bita batahita mu Cyongereza. Mu by'ukuri bisanzwe bihari muri Kigali, ariko twebwe akarusho twazanye ni uko tubiha umukiriya tukamuha n'uburyo bwo kwishyura mu buryo bworoshye. Hanyuma kiriya cyuma cyitwa watahita cyangwa gishyushya amazi nk'uko mubibona ari kinini, gifite litiro zigera kuri 300 z'amazi ashyushye. Ni ukuvuga ngo uyu muntu afite amazi ashyushye litiro 300 mu by'ukuri murumva ko namwe ari amazi menshi yakoresha kandi akakoreshwa na benshi kandi igihe kirekire. Usibye yuko buri munsi ko izuba riba rihari hano mu Rwanda tugira amahirwe kugira izuba, uko amazi akoreshwa arimo ashyushye ni nako hinjira mwakonje yongera n'ubundi ashyuha ku buryo. Ariko twa twatekereje ko twazana n'ibitoya ho gatoya kugira ngo n'abantu bafite amikoro atari menshi cyane babashe kubitunga. Iyi ni litiro 300 dutangiranye, ariko vuba aha ngaha turazana litiro 200 ndetse n'ijana. Hanyuma murabona ibikurikiraho ni amatara ya sekirite. Hari abantu benshi bafite ikibazo cy'amatara ya sekirite ku bipangu byabo aho bakoresha amatara asanzwe, ariko bakavuga ati amatara yaka ijoro ryose birahenze, so twabazaniye amatara ya sekirite ya sola. Aya matara uburyo akoramo aricana iyo haje umwijima, akizimya iyo haje umucyo. Ni ukuvuga ngo umukiriya wacu ntabwo agomba kuyatsa, cyane cyane ko abari hanze no ku bipangu niyo waba udahari saa 12 n'ebyiri za nimugoroba zikagera, y'amatara y'ubwo yariyatse kugira ngo iwawe haba habona nubwo waba udahari wigendeye, kugira ngo n'ubujura bugabanuke n'abantu baca iwawe mu buryo budasobanutse bibe bizwi. Akaba akomeza asobanurira abanyarwanda iby'imirasire y'izuba bazanye. Utwo dutoroshi dutoya two dukoreshwa ushobora gucajinga kuri batiri zacu zisanzwe, ariko ushobora no gucajinga ukoresha ishajeri yabigenewe ku muriro usanzwe. Utu rero dutoroshi twavuze tuti muri Kigali nubwo umuriro hari cyangwa mu migi cyangwa ahantu hose hari umuriro, iyo umuriro ugiye akenshi n'ubundi basubira kuyamabuji kandi ariyo turimo kwagamagara kugira ngo tureke kwakomeza kwangiza ikirere cyacu. Rero tuno dutoroshi iyo umuriro ugiye ushobora kugakoresha mu nzu karagenda, ushobora gukoresha hanze uri muri jaride cyangwa uri kugenda muri karitsiye kugira ngo utagira n'ikintu kitaraho, ushobora kukitwaza uragacajinga kamara iminsi igera ku 8 kakirimo umuriro wacajinze muri iyo minsi 8 isize ukaba wagakoresha uri hose. Hanyuma rero kizigenza mu bikoresho bishyashya ibiriya mubona hejuru y'ino kontineri, iyi mu Cyongereza tuyita solar business system, ariko mu Kinyarwanda ngerekereza kuvuga ko ari imirasire minini. Noneho ushobora gushyira ku rugo iwawe ikintu cyose cyitwa ko cyakoreshwaga umuriro,
kigakoreshwa na solo uwa ngo muri rusangwe ukaba wabiyagiye aratuma bize neza ko ubibyanye n'ukirugenda arama hotel twubaka ahantu mu Rwanda twubaka ahantu atari umuriro ariko ari nk'ibiyaga cyangwa amashyamba noneho icyo giye bifashisha inamirasire kugira ngo bacanire ya hotel ibyuma bishusha amazi mwabibonye ariko noneho n'urumuri cyangwa se n'izindi appliances cyangwa ibindi bikoresho bikoresha umuriro birimo iyo hotel bwa byakoreshwa ya system nini hari amafamu murabizi ko amafamu akunze kubana atari umuriro famu nini nyirayo afitemo inzu nini n'iki byose n'izo nkana imatungo ayo yose arimo akeneye kubona ashobora gukoresha solar business system ibigo binini bikoresha umuriro mwinshi cyane bishobora kuvuga bati fakture y'umuriro ni nyinshi reka tugabanye dukoresha imirasire y'izuba ni mu gihe kuri ibi iki kigo gifite intego yo kugereza abanyarwanda ibikoresho bye bitandukanye bishobora kuba byakoresha imirasire y'izuba hagamijwe kubungabunga ibidukikije Remy Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali